ndabahaye karibu ikaze ku Gicaniro TV. Ndagira ngo mbere yuko ngira ibyo mubaza mwibwire abari kudukurikira naba muri bande. Murakoze cyane JDG nitwa Joseph Kabakeza ni umujyanama wa muri ambasade y'u Rwanda mu Bwongereza. Uyu munsi rero hano turi Manchester aho twibuka Liberation Day ukwibohora kw'Abanyarwanda aho twibuka bagize uruhare kugira ngo uwo munsi ugerweho aho Abanyarwanda bari baraheze ishyanga hanyuma bagingwa ya bakaba bari mu gihugu hari abaguye ku rugo rugamba hariho abandi bagihari iryo shaka uko gushyira hamwe kugira ngo kwibohora ukwibohora ubone nibyo turimo twibuka uyu munsi ikindi kandi hateraniye abanyarwanda benshi cyane bavuye imihanda yose mu gihugu cy'u Bwongereza imibare iratwereka ko bashobora kuba ari 450 kugira ngo ni ubwa mbere mubashije kubona abanyarwanda bangana batya ese impresiyo yanyu ya mbere ibaye iyihe murakoze jide nk'umudiplomate iki ni igikorwa kidateye ishema cyane hari igihe u Rwanda rwigeze kubaho umuntu atakwifuza kwitwa umudiplomate w'u Rwanda ariko iyo tubonye duteranye nk'abanyarwanda ahangaha bangana batya bareze 400 twebwe nk'abadiplomate bigongera kudutera ishema ukumva noneho kuvuga u Rwanda ari ibintu byiza ari ibintu bibereye igihugu cyacu atari cya gihe umuntu yishaga bavuga u Rwanda kumva utafungutse kuba wakwita umunyarwanda ubona rero abanyarwanda barenga 400 bateraniye aha ngaha muri Manchester muri iki gikorwa cyo kwibohora ni igikorwa kidutera ishema icya mbere ni igikorwa duhuriyemo n'abanyarwanda bangana batya ari ambasaderi kuba yaza nanjye muzi ko twaje mu bihe bikomeye ariko twifuje kwegera abanyarwanda turavuga tuti reka dukoreshe iki gihe cyo kwibohora nk'uburyo bwo kwegera no gusabana n'abanyarwanda twongere twibukiranye amateka yacu uko yagenze hanyuma tugirane n'ibiganiro hamwe bijyanye no kubaka igihugu cyacu ni ishema rero kuri twe ikintu kindi wenda nagira ngo tutangemo inama abanyarwanda turasobanukiwe tuzi icyo uyu munsi uvuga ariko hariho n'abandi bataha agaciro yewe baba banabivuga ubundi ndetse rimwe na rimwe uko kwibohora bakaba banaguhakana ni iki mwababwira kugira ngo nk'umudiplomate ubakebure kandi ubabwire ko igihugu nk'u Rwanda ni igihugu kitavangura n'igihugu cyacu murakoze mu by'ukuri urebye ibikorwa u Rwanda rumaze kugeraho ntabwo wabihuza n'igihugu cyaba gifite ivangura cyangwa se cyaba gifite itonesha runaka ibikorwa u Rwanda rumaze kugeraho birivugira byonyine n'udashaka kwemera ko u Rwanda hari ibyo rwagezeho byibuze yaza akareba akavuga ati nubwo u Rwanda ntarwemera ariko u Rwanda rurimo ruratera imbere abashaka rero kuvuga u Rwanda mu bundi buryo twababwira ati nimurebe aho u Rwanda rwavuye nimurebe aho u Rwanda rugeze kuko ibikorwa ubwabyo birivugira aho u Rwanda rugeze harivugira bigatuma rero twongera kwibutsa ba bandi b'inyangabire ngo batifuriza u Rwanda kuba rwatezere kubabwira uti byanze bikunze u Rwanda ruzatera imbere icyo twabifuriza ni uko baza tugafatanya muri urwo rugendo rwo kubaka u Rwanda aho kugira ngo bahakane n'ibikorwa byivugira kuko ibikorwa byo birivugira nta wabihakana mu by'ukuri rero ndumva byaba bibereye uwo ari we wese kuvuga ati reka nanjye nifatanye n'abanyarwanda kuko ibyo numvaga nifuriza u Rwanda bibi ntabwo bizakora kandi koko ntabwo bizakora u Rwanda rwarabohotse u Rwanda rwaribohoye ubungubu icyo tugamije ni ugutera imbere nta kindi ndagira ngo dushimire cyane umwanya wanyu baguhaye kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza murakoze cyane